Ese noneho ibi bintu noneho bibaye biri buze kuba byagenda bite, ko umukobwa wacu Alice agiye kongera agasubira mu bibazo, akongera akigunga bitewe na Lewis? Ese ibi bintu muratekereza bizaba byarangira bite, ko ubu ngubu amaze kwibonera Tricia na Lewis bari kumwe, bameranye neza, barimo gusomana ndetse barimo no guhoberana? Ibi bintu si nawe ubibonye wabona ko rwose birimo ikibazo, ndetse byanakurakaza ukaba wabasha kuba wafuha. Ese ibi bintu biraza kuba byagenda bite? Noneho Lewis ari buze kuba yakwisobanura ate? Reka mbashimire mwe bakunzi bacu mudahwema kudukurikira. Saba weho ugeze kuri uru rubuga bwa mbere, ukande subscribe ndetse ufungure n'inzogera kugira ngo upload zacu zijye zikugereraho ku gihe, dukomeze kugenda twiganirira kuri filime yacu The Homeless Girl, ibintu birushaho kuba byagenda neza. Kandi ntugende utagiye muri comment ngo udusangize igitekerezo cyawe, utubwire uko ibi bintu wabibonye. Ese kuba Alice abirakarariyemo, ibi ngibi urabona biri buze kuba byagenda bite nyuma y'uko Alice amaze kwifatira Lewis ndetse na Tricia bari kumwe, bameze neza, bari guhoberana? Ese noneho Lewis niyongera kujya kureba Alice araba yamusobanurira ibiki, ko tubona ko yikozeho, ibintu bikomeje kuba byagorana? Muratekereza bizaba byagenda bite, guys? Tubonye neza ko Alice agiye yarakaye cyane, ndetse byamubabaje cyane kuba abonye bari kumwe. Ahise atekereza ko ari agakino bamukinaga, atekereza ko bamuryajyaga biriya byose bamukoreraga, kuba Tricia yaramufashije kuba yakongera guhura na Lewis. Ibyo ngibyo ahise abifata nk'aho ari agakino bamukinaga, bakaba rwose baramubeshaga, mbese barimo kumufata nk'umwana. Alice mubonye ukuntu noneho ageze n'aho arira, akavuga ati: "Muri ibigome mwese," ati: "Ibi byose mwabikoraga muri kugira ngo mundebe," ati: "Muri kugira mubone mundebe ndi kubabara." Murabona ko rwose Alice agiye abibabariyemo. Sinzi noneho kazongera kuba yakumva Alice yo. Ese ibi bintu bizaba byagenda bite, guys? Njyewe buriya birambabaje cyane kuba Alice amaze kubona ibi bintu, kandi mu by'ukuri turabizi neza ko biriya Lewis na Tricia bari barimo kuyobya, barimo kwerekana ko bakundana kandi mu by'ukuri badakundana, ngo kugira ngo mama wa Lewis abashe kuba yabona ko bakundana, mbese abone ko bameranye neza, kandi mu by'ukuri ari ukugira ngo bamujijishe, bamwereka ko bameranye neza ariko nta kumerana neza guhari. Ese ibi bintu ko Alice amaze kubibona, akabifashe nk'aho ari ukuri, akaba agize ngo baramukinnye, akaba agize ngo bino bintu bari gukora barakundana bya nyabyo koko, ese bizaba byagenda bite? Ese bizaba byaherera hehe? Ese muratekereza ari igiki kigiye gukurikiraho? Bizaba byagenda bite nyuma y'ibi ngibi bibaye? Muratekereza hagiye kuba hakurikiraho iki, guys? Reka mbasabe kugira ngo mujye muri comment mudusangize ibitekerezo byanyu, mutubwire imbamutima zanyu, mutubwire: ese ibi bintu mubibonye mute? Ese byaba bikubabaje nk'uko bimbabaje? Ndagusaba kugira ngo ubitwandikire, utubwire ese ubibonye ute. Kandi nkusaba kugira ngo ukande subscribe niba utari wayikanda, ntiwibagirwe kugenda udakanze like, share na comment, kugira ngo dukomeze kugenda twiganirira kuri filime yacu The Homeless Girl, ibintu birushaho kuba byagenda neza. Ese nyuma y'ibi bintu bimaze kuba, ko twese tumaze kubibona, muratekereza ari igiki kigiye kuba cyakurikiraho? Ese Lewis ntagiye kuba yakwangana na Alice biterutse kuri ibi bintu Alice abonye? Ndabashimiye rero mwe mwakomeje kubana natwe. Ciao ciao.